Yego Bosco Nshuti umusobanura gute kuri wowe? Ese nka kino gitaramo ngaye nk'umuntu wakitabiriye wabonye ni biki bitatu wabwira nk'umuntu utari uhari? Icyambere Aha twari twitabiriye rero igitaramo cya Bosco Nshuti kiri kubera muri Kigali Serena Hotel aho yamurikaga album ya gatanu ahita afata n'amajwi ndetse n'amashusho ya album ya gatandatu bavuyemo amagambo meza cyane ngo Uwiteka guhe umugisha akumurikishirize mu maso he. Obe wowe niki wakunze nanone muri concert? Muri concert nakunze ukuntu abantu bose bari mu mwuka. Abantu bose bari mu mwuka Cyane rwose. Yego tugira umucyo turi kumwe rero n'umukozi w'Imana n'umupasiteri baheruka kumusengera n'itoro rya Adepr akunda Bosco Nshuti nawe nabonaga yari yafashijwe reka twemerera dusuze Yesu ashimwe. Yesu imbazwe cyane. Yego mumeze neza? Bashima Kristo. Yego mutwemerere mutwibwire. Nitwa Pasiteri Fidele kwizera nkuko mubivuze mu pasiteri n'itoro rya Adepr. Ubundi ntabwo ari kenshi abashumba babona baje muri konseri bafashijwe ku buryo banire kurukabona umwuka w'Imana ari muri bo. Ubu byatewe n'iki? Ni umwuka w'Imana waganje ngewe. Umwuka w'Imana yaganje ngewe hanyuma ndafashwa nkuko mwabibonye. Yego Bosco Nshuti umusobanura gute kuri wowe? Bosco Nshuti ni inshuti. Ni inshuti kandi ni umuyoboro Imana yashyizemo ibintu dukwiriye kwakira muri iki gihe. Yego none se nka kino gitaramo ngaye nk'umuntu wakitabiriye wabonye ni biki bitatu wabwira nk'umuntu utari uhari? Icyambere ni uko yahombye. Icya kabiri ni uko yahombye. Icya gatatu ni uko yahombye. Yego muri make umuntu utaje pastor avuze ngo wahombye. Yahombye cyane. Yego Bosco Nshuti mu ndirimbo ziwe ni biki bitatu zagufashije mu rugendo rwawe rwo mu mwuka? Icyambere nkuko akunda kubivuga aririmba urukundo rw'Imana kandi urukundo rw'Imana rubumbye ikintu kinini cyane kuko nirwo rwatumye Imana yiyambura umwana wayo w'ikinege kugira ngo aze mu isi adupfire. Icyo byamfashije ni kera nko wibajije harimo uburyo bwo gusabana n'Imana kuko hari ukuntu indirimbo ze zigukonekita mu buryo bwo kuramya no gusabana n'Imana ako kanya cyangwa se direct. Icya kabiri harimo ubundi indirimbo za Bosco ikavuga ngo ni umuti umvura. Hari uburyo nubwo naba ntameze neza nkumva indirimbo za Bosco Nshuti hari ukuntu numva nongeye gusubiza mu ibyiringiro wa mutima wasaga naho utishimye nkongera kugira ibyishimo. Icya gatatu mu muryango wanjye ni ubwo buryo dukoresha mu kuramya no guhimbaza Imana tugiye gusenga tugiye kuryama hamwe n'abana. Nk'indirimbo yahereho cyane avuga ngo ibyo ntunze ni indirimbo abana banjye bakunda cyane yanyuzeho. Iyo rero turi kuririmba cyangwa se iyo ndi muri office hari ukuntu iyo ndi mu kazi ndi gukora hahantu umuntu wumva nani wabaye exhausted iyo nshyize mu ndirimbo za Bosco Nshuti mba mushyashya ngahera A0 niba nangize saa 12 kandi aribyo ntarasoza nkaba nakora andi masaha nk'ane atanu kugeza saa 6 z'ijoro ndi kumva indirimbo. Urakoze cyane kamushiki wanjye akobaze ikibazo ubundi hari inama eshatu ugiye guhita uduha nk'umushumba. Nanjye iki kibazo nongeye kukibaza nk'umushumba. Nkayo nk'umushumba warebye urugendo rw'umurimo w'Imana Imana ikorera muri Bosco Nshuti. Ese umuhamagaro wiwe wawusobanura gute? Bosco Nshuti areka mvuge ngo muzi atangira rero umuhamagaro we Imana igenda iwukuza intambwe ku yindi. Ndabisobanura muri ubu buryo. Iyo urebye agira consistency. Rero mu bintu byo kuramya no guhimbaza Imana iyo umuntu ahozaho bivuze ngo abahora mu bihe byo gusenga none muri kwa gusenga Imana ikamuha inspiration cyangwa se ikamuha ubutumwa binyuze mu guhishurirwa n'Umwuka wera. Niyo mpamvu mubona umunsi ku munsi ni gake Bosco ashobora kumara ukwezi cyangwa 2 atarasohora indirimbo. Bimufasha iki rero? Uwo muhamagaro uramuganza ndetse akaba muri wo nkuko Imana ibyifuza ariyo mpamvu ahozaho umunsi ku munsi. Rero ngira ngo nkuko tumaze kubimenya amazi igihe ategura ibitaramo bihozaho niyo umuntu yeze muri album 5 mu myaka 10 bavuga ngo byibuze aragerageza bavuga ngo ukoze impuzandengo bavuga ngo byibuze mu myaka 2 asohora album. Ibyo rero ntabwo ari abantu benshi bakunda kubikora
ni ubuntu bw'Imana Imana imugirira ikagenda imukuza umunsi ku munsi. Yego murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Hari inama eshatu mwatugira nk'umushumba duhuye nawe noneho ufite amavuta akiri mashya bamaze kwimika? Inama natanga, nkunda uburyo Bosco ari umunyamasengesho. Hanyuma rero mu kanya mwambajije ngo se ni iki gihe byamfashije nigiye kuri Bosco ku buryo byagiye bimfasha gukura mu mwuka. Reka rero ntange, dukunda gukoresha ngo ni tip mu buryo busanzwe. Reka uburyo mbitekereza umuntu yakoresha kugira ngo ushobore gukura mu mwuka. Nshuti udukurikiye bagiye kutubwira inama cyangwa ibintu by'ubwenge byagufasha gukura mu mwuka. Uyu ni umushumba wakiriye iri jambo cyangwa izi nama nk'umushumba uziguhaye, kandi umushumba uyu munsi watumwe n'Imana kugira ngo uyu munsi nuba ukurikiye kino kiganiro ntusigare uko wari umeze. Oben, uriteguye? Nditeguye. Arabanje agira ati ngiye kubaho udutips. Tips abantu twiga mu ishuri, utuntu tw'udutips cyangwa utuntu tw'ubwenge. Ngiye kuduha utuntu tw'ubwenge, ariko n'utu tuntu ntago ari ubwenge gusa, ni utuntu twihishurirwa rivuye mu ijoro. Urakoze cyane. Amen. Uburyo bwa mbere umuntu yakoresha kugira ngo akure mu buryo bw'umwuka, icya mbere no gusoma ijambo ry'Imana. Kubera ko uko usoma ijambo ry'Imana ugenda wumva waguka cyangwa se rigwira muri wowe, ukarushaho guhishurirwa n'ibintu utarusobanukiwe utaruzi. Iyo rero usoma ijambo ry'Imana, hari ukuntu Bibiliya yanditse neza uko ibitabo bigenda bikura. Niba uhereye mu itangiriro cyangwa se wenda usomye igice kimwe, donc kimwe gihereza ikindi ku buryo ugenda uryoherwa. Rero ndabakomeje gusoma ijambo ry'Imana. Iyo niyo tip ya mbere cyangwa se niyo nama ya mbere nagira abakristo bari mu rugendo kugira ngo babashe gukura. Icya kabiri ni ugusenga, kubera ko iyo umuntu asenga, reka nkoresha ikinyarwanda cyiza, aragwingira cyangwa ntabwo akura. Ariko iyo usenga ugenda Imana iguhishurira ibyako kanya, kaguhishurira n'ibizaza. Rero bituma kuba mu bihe byo gusenga bituma umuntu akora mu buryo bw'umwuka. Icya gatatu ni ukugirana ubusabane n'Imana. Kijya gusa naho n'iki cya kabiri, kuko mu gusenga hazamo n'ubusabane. Akoresheje kuvuga cyane ni ugufata ibihe byo kuramya Imana no kuyihimbaza, kubera ko iyo uri kuramya Imana uva mu rwego rumwe, ni dimension, hari intambwe imwe cyangwa esikariye ukagenda uzamuka. Nagiye mba mu bihe byinshi byo kuramya no guhimbaza Imana. Twe twakuriye mu byumba by'amasengesho cyangwa se mu makorari. Akenshi twari tumenyereye ko kugira ngo ijwi ry'Imana rimanukire mu bantu, habanze kubaho ibihe byo kuramya no guhimbaza Imana. Abantu baramije, bahimbaje, noneho umwuka wera akamanuka. Rero muri kwa kuramya no guhimbaza ugenda ugira ihishurirwa, ndetse ugakoroshaho kongera kuzura cyangwa kuvugururwa mu buryo bw'umwuka. Numva arizo mpanuro cyangwa se inama natanga mu muntu ushaka gukura mu buryo bw'umwuka. Twari tuvuze gusoma ijambo ry'Imana, gusenga, ndetse no kuramya no guhimbaza Imana. Mwumvishe rero tips umushumba duhaye, tuzandika ahantu, nge nzanditse ku nkingi y'umutima. Urakoze cyane, uzanditse ahantu heza. Mushumba, ari nk'umuntu muri Bibiliya se twafatiraho urugero? Yego, dufite abantu benshi. Ubundi gusenga ni umurimo mwiza. Igihe cyose akadufata urugero rwa Mose ayoboye ubwoko bw'Imana bava muri Egiputa bajya mu gihugu cy'isezerano. Akenshi iyo yabonaga hari ibintu bisa n'ibimugoye, basabye ibyo kurya, basabye amazi, Mose yaracomokaga, reka rero mvugo nkoresha, akazamuka akajya ku musozi akavugana n'Imana. Imana ikamuha ibisubizo, noneho akamanuka akabwira Abisirayeli icyo bari bukore. Rero Mose ni ikigero cyiza cy'abantu bagize ubusabane n'Imana kugeza ubwo Imana imuvugisha imbona nkubone. Rero ni ikigero cyiza. Ni benshi twavuga ba Daniyeli bageze b'abanyagano mu gihugu, barimo baravuga ati ntimwemerewe gusenga, ariko Daniyeli we ahubwo arabikuba, arabyongera, mukajya asenga 3 ku munsi. Rero ubwo buryo no mu gihe kidashoboka dukwiye kwishaka mu buryo bwo gusenga, kuko hari ababishoboye. Daniyeli yarabishoboye, rero natwe twabishobora. Mushumba, ndabariza urubyiruko rugenzi rwanjye, urubyiruko Imana ihamagaye aka kanya ngo bakorere Imana, ariko kubera yuko
bagoswe n'imitego y'isi cyangwa se isi nyine. Urumva urubyiruko umuntu aba agomba gutera imbere n'ibiki, bamwe akavuga ati gukorera Imana ibiki, harimo ubukene n'ibiki. Gira ijambo cyangwa ubwira urubyiruko Imana ihagurukije, bazi neza ko bafite imihamagaro ariko none bafite ubwoba bw'ibihe. Ntabwo bakwiye kugira ubwoba bw'ibihe. Ubundi iyo ushaka gutsinda cyangwa se gutera imbere mu buryo busanzwe, ntabwo urebera mu bantu byananiye, ahubwo ureba mu babishoboye. Hari ijambo nkunda kubwira abantu, nigita gutsindishirizwa. Gutsindishirizwa ni iki? Ni igihe uri kuvuga ngo ibi byarananiye ariko ugasanga hari umuntu wabishoboye. Rero nk'urubyiruko nabwira ngo nitwigire ku bantu babishoboye, kandi ntabwo twita cyane gusa kuri ba Danieli, twita kuri ba Yosefu. Hari ingero zacu bwite. Waruvuze ngo urubyiruko rwifuza iterambere ariko bari mu bihe bigoye by'ubukene. Ntabwo ndi umukene. Urugero rwiza. N'urugero rwiza. Ntabwo gukorera Imana bikenesha. Ngira ngo mwumvise mu kanya abantu bashyigikira Bosco Nshuti, harimo amafaranga, harimo ubuzima. Kandi burya iyo ukorera Imana by'ukuri, Imana ihemba neza. Ntabwo Imana yambura, Imana ntihemuka. Rero urubyiruko nirukorera Imana dufate ingero zoroshye. Nari mvuze ngo two kuvuga ba Yosefu, two kuvuga ba Danieli na ba Sadraka, reka dufate nka Mbonyi, Israel Mbonyi. Se Mbonyi ni umukene? Ntakorera Imana se? Ngira ngo ari mu ba gospel artist babayeho neza. Dufate Bosco Nshuti, bahora bagenda i Burayi, byose n'amafaranga abikora. Niba ufata nk'umuhanzi cyangwa se umuramyi runaka agakora concert nk'iyi ngiyi muri hoteli nk'iyi ngiyi, twumvise icyumweru gitaha ku wa gatandatu Tracy na Renazari muri Kigali, muri kan Kigali. Dufite abahanzi baba gospel bakorera muri BK Arena. Ayo ni amafaranga. Ntabwo rero muri gospel ntabwo urubyiruko rukennye. Bosco na Israel Mbonyi n'urubyiruko, reka turebere kuri uwo nguwo basi tubone ko byose bishoboka. Nari mvuze ngo barebere ku babishoboye cyangwa se kubishoboka, bo kurebera ku batsinzwe. Murakoze cyane. Yego, urakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Ariko ntago twatandukana n'umushumba. Umvitswe n'umushumba mukuru w'itorero rya Adepr igisha bangwa Imana iguhe umugisha. Reka natwe dusabire umugisha w'Imana n'abantu bose badukurikiye kugira ngo izi nama eshatu duhaye zakuza kwizera kwacu, Imana ikomeze itwongerere imbaraga kugira ngo tuzishyire mu bikorwa. Imana itanga umugisha. Umugisha ubundi hari igihe tuwitiranya n'ibintu bifatika. Ubundi ibi bintu tubona, ubuzima busanzwe, akazi keza n'ibindi bifatika, ni bimwe mu bigize umugisha, ariko ntabwo ari wo mugisha nyirizina. Ubundi umugisha ubumbye iyindi ni ukumenya Kristo ukamusobanukirwa, ukamenya ko ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Uwo ni umugisha mbifurije rero. N'ibifatika rero Imana irabitanga kuko birahari. Yesu ni umutunzi. Ntabwo Imana yananirwa. Hari umuntu inshuti yanjye najyaga mbwira ngo ntabwo Imana yatwima ibyondo bigeretse ku bindi. Ushatse kuvuga iki? Inzu ni ugufata icyondo ibumba bakaribombarika bitafari bakarigerekaho ikindi cyondo bisesima bakazakora indi materiel yitwa amabati bagasakara. Rero ibyo bintu ntabwo Imana kubera yatanze umwana wa Yesu Kristo yatwima ibintu materiel bifatika, kuko ni ibintu ibumba mu butaka yaremye. Murakoze. Yego, urakoze cyane. Reka tuvugire isengesho rigufi rero tuhamagara Imana. Turagushimiye Kristo kwemeye gutanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo aducungure twebwe. Adusabye umugisha kuri bene data, ari abakozi bakora mu kiganiro cya Holy Room, tuzi ko bajya bahembura imitima y'abantu benshi. Dusabye umugisha kugira ngo utange umugisha ari ku gihugu cyacu, utange umugisha ari ku bantu bakwizera, ari kwifuza kukumenya. Umugisha utanga wandi utagabanyije ari uha abantu bawe. Tugushimiye kugira mu izina rya Yesu. Amen. Yakoze cyane Pasiteri Fidele. Twarimo tuganira ziriya nama eshatu. Turagusaba ngo Imana ikwambike imbaraga ubashe kuzishyira mu bikorwa. Pastor, mwakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Turabashimiye cyane. Murakoze cyane.